Muraho, muraho cyane, murakomeye, murakaza neza kuri shene yanjye. Ku batanze rero ni Fanny, hano tuva ku bintu byinshi bitandukanye. Uyu munsi rero nje kubabwira ku kintu kivuga ngo ukuntu wata ibiro 10 mu minsi 10. Abantu banze rero hano kuri shene yanjye murabizi, nkunda kuvuga ku bintu ibintu mfite experience, cyane cyane ni ukuvuga ngo ibintu bijyanye n'umubyibuho mbifite experience ihagije pe. Guhera mfite imyaka 13 kugera ku myaka 20 nari mbyibushye bikabije. Ni ukuvuga ngo natangiye ku myaka 13 mbyibuha tititi biragenda. Ni ukuvuga ngo narastragolinze, nariyangaga mu buzima. Ibintu byose byambagaho bibi nabishyiraga ku mubyibuho wanjye. Na kwa kundi ugenda nko muri botike ubundi umuntu akagucaho bakamuseriva mbere yawe, nahitaga mvuga ati sha, iyaba ntabyibushye gutya ntabwo bino byari kuba bimbaye. Akantu kose kose kambagaho nabishyiraga ku mubyibuho, bigatuma nkiyanga kurushaho. Nagerageje gushaka amafoto nyabereka ariko kuyabona birakomeye kubera ukuntu nangaga n'abafotografe, nangaga amafoto ibintu byose. Gusa nyuma nzayabereka, nzayashaka, nzayabereka. Naje kunanuka, ndananuka. Nyuma ejo bundi ntumwe umwana wanjye ndongera ndabyibuha nanone, ariko murabibona ko byongeye biragenda nyine nta kibazo. Gusa ni ukuvuga ngo ibi bintu mbifiteho experience pe. Ubwo rero ngiye kubabwira ibintu ushobora gukora kugira ngo ute ibiro 10 mu minsi 10. Nyuma yabyo ndababwira nkurikije experience yanjye uburyo wakagombye gukora kugira ngo ute ibiro. Ubwo rero twagiye ikintu cya mbere na mbere ushobora gukora ugata ibiro 10 mu minsi 10 ni ukwiyicisha inzara, ntihagire ikintu na kimwe urya mu minsi 10. Uyu muhungu rero mubona, uyu muhungu agiye kumara iminsi 10 nta kintu na kimwe arya, anywa amazi yonyine mu minsi 10. Reka twihutishe gato. Ku munsi wa gatanu, umunsi wa gatanu yari amaze guta ibiro umunsi wa gatanu Let's check my body nagiye weight. kwipima. 83 kilograms, so I've lost a bit over 2 kilos in 5 days. Mu minsi itanu Alright. yataye ibiro bibiri birengaho gatoya mu minsi itanu. Reka rero twongere twihutishe. Hano nyine yamaze gukora regime, ni ukuvuga ngo atangiye kurya. None reka twihutishe turebe byose hamwe abyo yataye. 5.2 kilograms to 77.2 kilograms. That's 8 kilograms in 10 Ni days. ukuvuga Oddly, ngo I gained yataye 0.4 ibiro kilograms of 8 mu cyumweru kimwe. Ibiro umunani mu minsi, apana, mu cyumweru kimwe. Ibiro umunani mu minsi 10. Okay, uyu muhungu rero nk'uko mumaze kubibona yamaze iminsi 10 yose atarimara arya, ni ukuvuga ngo birangira ataye ibiro 8. Nuko ibiro 8 umuntu ufite guhera ku biro surtout abakobwa, umukobwa ufite guhera ku biro 85 kuzamura mu minsi 10 ushobora koko guta ibiro 10. Mu bahungu ni uguhera ku biro 90 kuzamura, cyangwa 100 kuzamura, kugira ngo uko ufite ibiro byinshi cyane niko ushobora guta ibiro byinshi kurushaho. Niba ufite ibiro 60 ushobora kurangira utaye ibiro 5 byonyine mu minsi 10. So biterwa nanone n'umubiri w'umuntu, ariko akenshi biterwa n'ibiro n'ubundi wari usanganywe. Iki ngiki rero cyari ikintu cya mbere ushobora gukora, ugata ibiro 10 mu minsi 10. Ariko mubyumve yuko ibi bintu bavuga ko mbere yo kubikora ubanza ukagenda ukabaza muganga nimba nta kibazo cy'ubuzima bishobora kugutera, nimba ubuzima bwawe bimeze neza nta kibazo ku buryo utari buze gupfa kubera ko hari umuntu ushobora gufata mu minsi 10. Ubwo rero twagiye ngiye ku kintu cya kabiri. Ikintu cya kabiri nanone ushobora gukora ni uko
wamara iyo minsi 10 yose urimo urarya amakalori atarenze 200 ku munsi. Il faudra s'y faire, le menu sera le même chaque jour, au programme du matin au soir, du liquide et encore du liquide. Ni ukuvuga ngo bo ikintu bazanywa mu minsi 6 ni ugufata amazi agashyiramo ji ya pome nkeya gutyo. Uyu mugore uyu nguyu muri kubona hano ni ugiye gukora iyo regime y'iminsi 6 niyo minsi 6. Pour purifier son organisme avant le jeûne, Céleste connaît un moyen radical. Ikintu cya mbere mbere yo kumara iyo minsi 6 yose banywa amazi avanze n'agapome, ni ukuvuga ngo bagiye gukora bya bintu nababwiye ubushize byo kunywa umunyu n'amazi kugira ngo kugira ngo nyine bibanze bisore ibintu byose biri mu nda. Ça va rien faire. Tu vas qu'est-ce que ça très rassuré, non? C'est du sel et de l'eau. On trinque, hein? Allez, on y va. Elle est cul sec, hein? Ok, reka twihutishe rero. Ni ukuvuga ngo ikintu kindi bakora ni ukugenda ibirometero 9. Uri kumva ibirometero 9 ku munsi. Ibirometero 9 ku munsi, umunsi wose mu gitondo banyweye y'amazi arimo agapombe, akaji ka pome gake, saa sita nayo niyo bari buze kunywa, ku mugoroba bakanywa agasosi kimboga na kogatsenga. Reka rero tuze kureba ku mpera zabyo. Ok, ubwo rero yataye ibiro 4. Uyu mugore yataye ibiro 4 mu minsi 6. Mugore, uyu mugore rero wa kabiri muramubonye, ariko mbere yo kugira ngo mbasobanurire impamvu namushyizeho, reka manze mbasobanurire iki kintu. Ni ukuvuga ngo iyo urekeye kurya, nta kintu na kimwe uri kwinjiriza mu mubiri wawe. Ikintu umubiri wawe ukora, ugomba gushaka ahantu kuri imbaraga zo gukoresha. Mu gushaka imbaraga rero zikura hehe, utwika ibinure, uraza ukajya mu binure ugatangira kubitwika kugira ngo ubone imbaraga zo gukoresha. Noneho rero uzarebe nimba warigeze wiyicisha inzara, buretse ko nuramungu wa mbere yabyerekanye, nubwo ntabigiye ntiriwe njya kubyerekana, gusa iyo ugitangira kureka kurya, umunsi wa mbere inzara iragukubita, uri no kubona ibiryo ahantu hose. Umunsi wa kabiri nuwo uba nta tubaraga, nta kabaraga uba uba. Umunsi wa gatatu wo noneho hari umuntu utanashobora no kuva mu buriri, bitewe n'umuntu hari umuntu uba uri aho ngaho ameze gutyo, wumva nta kabaraga. Ariko umunsi wa kabiri nawo ni uko, nta kabaraga uba wifitiye. Umunsi wa gatatu, umunsi wa kane utangira kuzana imbaraga, umunsi wa kane utangira kudatekereza no ku biryo, umunsi wa gatanu cyane cyane nta nubwo uba ukiri gutekereza ku biryo, nta nubwo uba uri kumva ushonje. Umunsi wa gatandatu, umunsi wa karindwi, uko nyine ugenda uzamuka niko uba utakiyumva ugishonje, nta biryo ushaka nyine, kandi ufite energy mbese udafite mbese utumva wacitse imbaraga n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ikintu kiba cyabaye ni iki? Iki ngiki nashaka kubasobanurira, ni ukuvuga ngo impamvu muri iyo minsi ya mbere uba nta tubaraga, ni uko umubiri wawe utaba wagatangira gukura neza energy muri bya binure byawe, biriya bintu nari ndi kubabwira. Kuko umubiri wawe, ubwenge bwawe, ubwonko bwawe bari kukubwira bite kutarya, irya tubona imbaraga, irya tubona imbaraga. Niyo mpamvu uri gutekereza ku birya igihe cyose, niyo mpamvu uri gutekereza, kuko n'ubwonko bwawe buri kukubwira ati ndashaka kurya, ndashaka kurya, ndashonje, ndashonje. Ko nibyo wabumenyereje, wabumenyereje kurya, ubwo rero nabwo baba buri kukubwira ugomba kurya, ugomba kurya, ndashonje, ndashonje. Noneho iyo ya minsi ishize, ubwenge bwawe buravuga ati murezi, murezi yatwihoreye, reka dushake ahantu dukura ibiryo. Ubwo rero ubwenge bwawe ntibwongera kugutesha umutwe bukubwira iby'ibiryo, ahubwo buragenda bugatangira gutwika ibinure, akaba ariho bukura imbaraga zo gukoresha. Niyo mpamvu rero ku bantu benshi
mu minsi ya mbere ashobora guta ibiro bikeya bishoboka kuko ntabwo umubiri wawe wari watangira gutwika twika neza bya binure none mu minsi ya nyuma mu minsi uko ukomeza utari kurya noneho akaba ari guta ibiro byinshi kurushaho uyu mugore no mpamvu namushyizeho kuko no kuvuga ngo yataye ibiro bine byonyine mu minsi itandatu kandi atagis kandi nyine yari yakoze na bya bintu by'umunyu narabibakoreye ubushize bya bintu by'umunyu n'amazi nge nari nataye ikiro kimwe mbikora ariko kiriya ntago ari ikiro kibinure ni ibintu biba biri mu ndawe byahagamyemo byose bisohoka ukaba byatuma uti ikiro kimwe ubwo wewe nda nimba yaragitaye cyangwa yarataye amagara magana atanu ntago babitweretse gusa nyine nawe yari yabikoze ni ukuvuga ngo yataye ibyo reka tuvuge ko yataye ibiro bine mu minsi itandatu ariko iyo akomeza akaba yakongeraho indi minsi ine cyangwa iminsi itatu hari amahirwe menshi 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 cyane ko yari gusanga ari bwo yataye ibiro byinshi yagiye ashaka guta ibiro bitanu bitandatu ariko yari kuhava yanataye ibiro icumi kubera ko nyine iyo aramuka akomeje iyo umubiri udafite imbaraga zihagije uragenda ukajya mu binure ukajya gushakisha ko aba ariho wakura imbaraga niho ugenda uta nyine bya binure ni ikintu rero cya gatatu ushobora gukora kugira ngo ube wata ibiro icumi mu minsi icumi nuko ni ibintu bya regime y'amagi ni ukuvuga ngo amagi atogosheje ni ukurya igi ritogosheje mu gitondo saa sita na nimugoroba nta misozi ya misozi nayo nakizwa n'iki ntago ufite ubushize narabibabwiye nabakoreye video ndi kubabwira uko ibintu ushobora kurya ntuzigere ubyibuha nuko amagi atogosheje ni meza cyane njye amagi atogosheje ndayakunda nuko ngo arimo ama proteine umva arimo ibintu byiza byinshi ku mubiri ku buzima bwawe kandi akabamo cya kintu navugaga nyine cyitwa resistance starch ni ikintu gituma umara umwanya munini uhaze iyo uyiririye ntago upfa gusonza vuba rero iyi regime ikora gute nibyo ngibyo nyine mu gitondo ni ukurya igi yaba ari saa tanu no yaba ari saa saba saa munani saa cyenda igihe wumvise ushonje ukongera ukarya igi ritogosheje na nimugoroba waza kumva ushonje utakumva ushonje ntiwirirwe urirya ariko waza kumva ushonje ukongera ukarya irindi ibyo ngibyo urimo urakora siporo ibiro icumi ntago ari ibintu byoroshye kubera iki ngiki ndashaka kukivugaho nanone ntago ari ibintu byoroshye kubera ko abantu benshi muri iyi minsi barimo barashyiraho ibintu ngo tanga ibiro ngo bitanu ngo mu minsi irindwi ngo tanga ibiro icumi mu minsi yarangiza akagushyiriraho ibintu uri buze kurya mu gitondo saa sita na nimugoroba ntago bishoboka nkanjye nk'umuntu wa siragorinze n'ibiro byanjye nagiye nkora amarejime bakaba bambwiye ngo mu minsi icumi ngo cyangwa mu cyumweru ngo uzabataye ibiro bitanu nayikora icyumweru cyashiraho nkasanga nta kiro na kimwe nataye cyangwa mu kimwe nkasanga wenda nataye ikiro kimwe umva byancaga intege cyane ikibazo ni uko abantu baba batabyumva ko nimba unshyiriye hano regime uri kumbwira ngo ndate ibiro icumi njye nifitiye gahunda yo kujya ahantu runaka kandi egisayire ndavuga ati mwana we nzagenda ndimo ndaka nataye bya biro kuko njye ndabyibuka nkibyibushye hari igihe najyaga nanarota mu gitondo nabyutse ngo ngasanga nahananutse nyine ubwo utangira kuba egisayitedi uri kuvuga ati nzaba nabitaye bya minsi yashira ugasanga wataye ikiro cyonyine umva bica intege niyo mpamvu rero aba regime nk'izo ntiwakagombye no guta umwanya wawe urimo urazikurikiza kuko ntago biba biri bwemere umuntu wese uvuga ngo uraza guta ibiro birenze bitatu mu cyumweru kimwe urimo urarya ni impossible uri kurya impossible mathematique ntabwo ushobora guta ibiro birenze bitatu mu cyumweru niba warabitaye urimo urarya uze kubinyereka unyereke ibintu byose kuko mwarabibonye ko njyeyo ngiye kwipima ndaza nkaza muri miruwari kubera ko hari abantu ngo yipima afite nk'ibintu mu ntoki ubundi ejo akazabyerekana atakibifite ngo yataye ibiro
kandi ntabyo yigeze atawabikora nawe ntubite ubundi ukaza kugira ngo ni ikibazo cyawe kandi ari wa muntu wakubeshye gusa nukwango nkuko nari nabibabwiye ndagira ngo nonaha mbabwire nkurikije experience yanjye ibintu byo kuti biri 10 nabivuze nkurikije experience yanjye nibihe bintu ushobora gukora kugira ngo ube wati biro kandi ntibizagaruke kuko ibi biri 10 mbabwiye wata biroroshye kuba wabita kuba wakora ibi bintu mbabwiye ati ibyo biro wabita ariko biroroshye kubyata bigaruka wabitaye mu minsi 10 mu minsi 10 iri imbere nabyo waba wabigaruye biri serious nuko ngo guti biro mu gihe gitoya haba harimo consequence yuko bya biro nubundi biraza kugaruka mu gihe gitoya gishoboka ubwo rero ni gute ushobora ibi ngivi wabikora uri umuntu nuko ngo nkanje mu gihe nari mbyibushye nkiyo hari kuba ikintu kintu bisiza abantu ikintu kintu cyari kuba kiturutse ariko ikintu gituma wenda nkora ubuku ndibuze ko rubuku ntago byari gushoboka ko ndibuze kugenda meze kuriya ubwo ndi regime yari kumfasha kuba nari kubara iminsi 10 ntarimo ndarya kugira ngo nibura nzagende nataye ibyo biri 10 ariko ibi ngibi rero nabigira nk'inama nk'umuntu nimba uri gusagoringa n'ibiro byawe ugomba kujya ahantu runaka ufite ubukwe cyangwa ufite ikindi kintu ukaba ushaka kugenda umeze neza muri ya kanzu kuko murabizi y'umuntu yataye ibyo biro mu nda haba hagabanutse mu maso nawo n'ahantu hambere atagaragara ko wataye ibiro mu maso mu nda ubwo rero akaba ari ibyo ngibyo ushaka wabikora ariko nimba uri umuntu ushaka guti biro mu gihe byo bitazanagaruka ikintu nge nakugira inama yo gukora no guhindura ubuzima bwawe completement njyewe nibyo nakoze nahinduye ubuzima bwanjye ntagaruka bangu ndi kuri regime no va mu bintu by'ama regime bivemo ahubwo hindura ubuzima bwawe completement nge rero ikintu nakoze niki nuko navuze ngo ntago nzongera kurya ntashonje rukwago nimba mbyutse mu gitondo nimva ntago nshonje niyo haba hari umugati hari igikoma cyangwa hari ibiki ntabyo ndibuze kurya nimba ntashonje ntabyo ndibuze kurya hari ibintu rero ibi bintu ndashaka kubizabe basobanura neza muri video nzakora ubutaha aho nzababwira ibintu bitanu wakora kugira ngo uhindure ubuzima bwawe ijana ku ijana mbese uzatoramo kimwe wakora muri ibyo ukaba watangira guti biro buhoro buhoro kandi ibyo biro ntibizigere bigaruka naho umuntu wese uzakubeshya ngo wati biro bitanu mu minsi 7 ngo wati biro gw'icumi mu minsi 10 kandi uri murarya kereka ukoze umuntu wigeze kuvuga ngo kereka niba gucukuguru bazagucukuguru ibiro 10 be biragiye ubundi ukomeze wirire nta kibazo naho ubundi kuvuga ngo ugumye uko waruri uri murarya ngo ibintu runaka bano bantu bagohereza ngo hari none iyo nigeze kubona yari arimo aravuga mu gitondo umugati na voka saa sita igice inkoko na salade nimugoroba ni gute warya ibyo bintu gati byo ngo bitanu ngo mu minsi 7 ni impossible so aho kugira ngo rero utaye amafaranga uri kugura ibyo bintu byo gukora ntibizakore ubundi nyuma ugacika intege ntukirirwe unanabitaho umwanya gusa nyine ntiwibagirwe ko na subscribe kugira ngo utazacikwana n'iyo video nzaba ndi kukwereka ibyo bintu wakora kandi abantu bose bazabyinjiramo koko bakabikora ko nanjye byangiriye akamaro uzahita utangira kubona risati nyine mwakoze cyane rero kuburikirana mugire umunsi mwiza naho.